mwene so nazaza ateshuka uzugaruka vuba ikindi cyongeyeho muzamugira ikintu bita kubabarirana bishaka kuvuga ngo iminsi yose nabaye hano kuri nje uninjoro niyo nasenze mbira imana ngo mana nimba hari umuntu naba naragiriye nabe umbabarire nk'imana iri mwinjuru rero bishaka kuvuga ngo hari imba hari umuntu hano hano dushobora kuba hari ukuntu yambonye kutari kwiza ndabasaba ngo mumbabarire umuco mwiza wa Kristo no kubabarirana kandi umuntu utababarira mu umurimo w'Imana habaho challenges cyangwa se impinduka zitandukanye habaho ibihe byinshi bitandukanye bishaka kuvuga ngo mu murimo w'Imana no kwihanganirana bwana sefeyo uyu murimo w'Imana si umuntu no w'Imana nyina bishaka kuvuga ngo mana mwene so nazaza ateshuka uzugaruka vuba ikindi cyongeyeho muzamugira ikintu bita kubabarirana bishaka kuvuga ngo iminsi yose nabaye hano kuri nje uninjoro niyo nasenze mbira imana ngo mana nimba hari umuntu naba naragiriye nabe umbabarire nk'imana iri mwinjuru rero bishaka kuvuga ngo hari imba hari umuntu hano hano dushobora kuba hari ukuntu yambonye kutari kwiza ndabasaba ngo mumbabarire umuco mwiza wa Kristo no kubabarirana kandi umuntu utababarira mwene se ntazabona ubwami bwo mwinjuru imana ibaho umugisha ndagira ngo nongere gushimira abantu badukurikirana kuri kamera mfite abavandimwe benshi mu gihugu cyo hanze kubwo umwihariko ndashimira hari umumama witwa Solange aba muri Somalia akora muri UN Somalia twavuganye ku manywa ndamusezera mubwira ko ndi bugende nigeze kugwara igihe kimwe covid murabizi mu bihe byaguma mu rugo covid murabizi nanga ukuntu yari imeze icyo gihe biba ngombwa ko banshira mu kato bimaze kuba ngombwa ko banshira mu kato anyitaho biteye ubwoba ndamukunda bikomeye anyereka urukundo rurenze urukundo umuntu wa kabiri nshimira ni Bishop witwa Henry ni umukikuyu ni umunyakenya twabanye mu itoro mu gihugu cya Kenya hano bita za Rusambo dukorana umurimo w'Imana nawe namusezeye ndabizi ko ndaza kumuha link nawe araza kubikurikirana Imana imuha umugisha hano ari bishaka kuvuga ngo hari abandi bantu twataramanye haba igisenyi haba hirya no hino abera bose aho bari hose Imana ibaha umugisha cyongeyeho ndashimira abanaziri bahandi Kigali barimo Perezida Gatore ndetse n'indi department bakorana cyangwa se departement zose zigize abanazi mu nzego zose Imana ibaha umugisha icyo ndagisimbuse icyongeyeho ndashimira hari umuntu uba muri Australia muri Sydney witwa Mama Ganza uwo mumama yamfashe ukuboko kuva ntari nashaka kugeza uyu munsi ankorera ibintu byinshi uwo muntu ni umuntu twabaye inshuti magara akambwira ngo komera ndi kumwe nawe komera mu murimo w'Imana nta muntu waguhamagaye wahamagawe n'Imana bishaka kuvuga ngo muri runo rugendo dukeneye ba Mose dukeneye ababyeyi dukeneye abantu badufata amaboko bakadukomeza ikindi shimye Imana kubwo abakozi b'Imana naje gusezera bahari barimo Reverend Damien na Reverend Alexis ndetse n'abandi bavandimwe bakwizera n'abandi ni inshuti zanje kwa ujumura ku ni inshuti zanje za bugufi bishaka kuvuga ngo Imana yo mu ijuru ibampera umugisha ndashimye cyane nongeye gushima Imana kubwo abaririmbyi Imana yaduhaye iyi ministere yacu Imana yatugiriye neza iduha abaririmbyi bafite impano zitandukanye Imana ndetse icyongeye idukorera amakwe ku bwinshi pe Imana idufungurira amayira mu buryo bumwe n'ubundi rero Imana yo mu ijuru itazikiranirwa
izikomeza kubakuza ndetse nabandi basigaye imana izageza ikintu izabakorera gikomeye aba bose basigaye bose ndifuza kuzabona mwese muri aba papa beza hano hari aba mama beza haleluya none rero sinogenda ntabuze inyumukunga umukunga ni kayo y'imine nationale yanje none ni mu mpezi 5 wa umpi 5 nanje iki nico gitaramo cyanyuma ngiye gutaramana bishaka kuvuga ngo dushobora kuzongera kubonana vuba cyangwa se kera rero imana yo mwijuri baho mugisha papa wa muhungu ari hehe nawe ucuranga nta kibazo ucuranga none ucuranga ya kompanyi ma witonde haze hana bayumbe bakeya muze bayumbe bakeya igitaramo igisirimba cyanjye gase cyo mwogwanye mutambuke tuzinira imana siko bimeze yeme tambuke reka nibase kwize ngwino mfashe nabandi na blaze naze numwira wanje na bosco na revera ngwino iki gisirimbo kiyobore nugera kenyaga niwe guzavuga makuruka none ngwino kiyobore hey haleluya samane haleluya mureke ntera haleluya yeme muzamure datu bwisi tuzaza tuvuga ngurera urera urera we tunongere honguri bubasha uri rubasha we tuzaza tukwita umuzeyi kuko natwe turabana bawe kandi bwite turi bizarirano haleluya haleluya
turagusezeye yes mitume wake mokozi walipojazwa na roho walitenda mambo yote kwa ushirika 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 Walitenda mambo yote Amina we Walitenda mambo yote kwa ushirika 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 Walitenda mambo yote Walitenda mambo yote kwa ushirika Walitenda mambo yote Walitenda mambo yote kwa ushirika Walitenda mambo yote kwa ushirika Walitenda mambo yote kwa ushirika Walidumu kwa maombi
ndasaba mugisha murakoze twicare murakoze murakoze bwana sifiwe amen tube nkabaha data cyubahiro yego tube nkabashaganye duhi imana cyubahiro haleluya atukuze milere tube nkabaha data cyubahiro haleluya wa Atanga ituro hanyuma